Nk'ibisanzwe ni Mr Ivo mugiye kubana muri iki kiganiro, muri iri itorwa rya Mr Rwanda, aho tugiye kureba abasore bagiye guhigana n'abandi, tukareba umusore mwiza kurusha abandi, nubwo mbona bose bateye nk'ibitega, ariko nabirenze, n'ibitega bigira ubiyobora. Reka turebe ugiye kuhiga abandi. Njyewe murimo mubana muri iki kiganiro, muri iri torwa rya ba Mr Rwanda, njyewe judge ugiye gutora ni Mr Ivo hamwe nanjye Mr KZ. Kezi. Rero nk'uko urimo urabibona, use urimo urabona aya matora yacu yihagaze gute? Ibintu biragendeka gute? Haha, reka turebe, reka tubitege amaso, reka turebe umusore urenze abandi uri buze kwitwara. Umusore urenze abandi se sha Kezi, ntabwo yaboneka tu, kuko none se ni nkanjye mwiza? Rega bose ateye nk'ibitega, ntawundenze hose. Wowe? Yes. Yaba wari uzi ko waba Mr Bad of Rwanda? Ya waba Mr Bad of Rwanda. Ahubwo babwire batangire, uwa mbere nazi. Ya, ibyo tube tubyirengagije, uwa mbere yaza tukareba ibye. Okay, reka dutangire twakira umwe mu biyamamariza kuba Mr Rwanda wa mbere. Yatangira twibwira. Hanyuma se Mr Rwanda we witwa nde? Abanyita Kazitunga. Ngo Kazitunga? Kazitunga. Atunga ingegera agahambira. Kazitunga, iryo ni izina? Hanyuma se ukomoka ese, Kazitunga we? Nkomoka nyine muri karitsiye ya yindi yari hepfo, Barinyahe, Barinyahe. Ngo muri Banyahe? Barinyahe nyine se, zo si karitsiye? Kumana nyagasani, Banyahe. ngo ubu nkawe ngo ushaka kuba Mr Rwanda? Se we ntiyayobora? Yayobora kandi yabibasha. Ibyo tubyihorere. Kezi, ubu se nk'uyu Mr Rwanda, uwamubaza iki kibazo cyo kuri kumuha iyi modoka n'aya mafaranga? Ya, nta kibazo, mubaze twumve icyo ari budusubize. Niko se Mr Rwanda we, wowe urimo wiyamamaza ushaka kuba uwa mbere, wowe ukomoka muri Banyahe, uwaguha imodoka n'izi miliyoni 10 wazimaze iki? Umpaye ayo mafaranga nyine, icyo nazayamaza muri rusange, nkanjye Mr Rwanda, dore ko njye ndabizi ko nanayitwaye, ayo mafaranga n'ako kamodoka, ako kamodoka urabona nko muri karitsiye ni harakennye, ni muri Banyahe, ntajya nkakoresha, ntwaramo ibishingwa n'amaviduramo abaturage, kugira ngo babise. Hanyuma ayo mafaranga yo, birumvikana nayamarira mu bigage. Ngo wazinywamo iki? Bigage, ikindi sinamaza n'iki. Wowe genda, nta no waguhereza iyo tike, genda. Nyamara murandenganyije da, aha murandenganyije. Niko Kezi we, urambona mbese shango iriya nigende ubwo. Aka nagende, reka twiyakirire abandi. Wowe wawaza. Bakwita nde? Amazina yawe, uratangira utwibwira aho wize. And so n'ibindi byose watangira ukatubwira. Ya, murakoze. Amazina yanjye bakaba banyita Ishimwe Jean Bosco, nkaba narize ndangije kaminuza muri USA. Zi urumva umwana, uyu mwana yize muri Amerika. Uko bigaragara uyu mwana icyongereza aranacyumva. Birumvikana. Indimi ni nazo. Yari nazo tu. None se Mr we, waguha amafaranga akaguha n'imodoka cyangwa se nuba Mr Rwanda, urumva uzakora iki uzageza ku baturarwanda bawe muri Amafaranga rusange? uzayamaze iki? Iyo modoka? Nta kibazo watubwira. Yes. Intego zanjye nyine, I build umunwa. Umunwa? Ya, ariko umunwa nyine nawo ni ngombwa kuko baruki nawe urabatunze tu. Numva nabyaba Mr bino minsi, reka tuzashakire ahandi. Bamwe ngo barubaka iminwa, ngo Abandi barasura tuwarete. Ya. Kigali we na Mr Rwanda ngenda n'abajabutse.